Umukobwa wese wizera ibijyanye no gukundana, gushakana ndetse no kugira umuryango, aba afite intego yo kugira umusore bakundana, maze urukundo rwabo rukagenda neza, byanaba ngombwa birumvikana bakazakurikizaho n'izindi ntambwe. Urukundo ni igihe uba urimo, aho uba wumva umunezero w'undi muntu aba ari ingenzi ku wawe, mbese wishimiye uwo ukunda yabanje kwishima, ibyo bikabaza ndetse bigatera agahinda iyo ufata nk'ingenzi mu buzima bwawe we atari ko biri. Gutekereza hari uko akubonye cyangwa gutekereza ari uko yari ategereje amubuza, ari ukugira ngo yikize umusongo yari ategereje amuteye. Umuntu ugutakariza igihe atitaye ku rukundo n'icyizere umufitiye, uzamubwirwa n'ibintu icyenda bikurikira ngiye kukubwira. Ngiye kubana n'umubyeyi Dina nk'ibisanzwe, bahaye ikaze. Ikimenyetso cya mbere kiranga umuntu ugushyira mu rukundo atagufiteho gahunda ndende, akoherereza message za buri kanya, ariko nta gihe aguha gihagije cyo kubonana nawe.